bagahagurukira icyarimwe bakamagana Uburusiya bagafata ibihano bagakora iyo bwabaga. Ariko ku Rwanda cyangwa se ku bihugu bya Afurika ntabwo iyo human rights, iyo observance cyangwa se uko kuntu bavuga ko barwanira uburenganzira bwa muntu ntabwo tubibona iyo bigeze muri Afurika. Ntabwo tubibona cyane cyane iyo bigeze ku Rwanda. Uyu munsi nabonye Ubwongereza bwafatiye ibihano abantu barimo Kale Kayihura wo muri Uganda. Ariko ukibaza ukavuga uti niba bafatiye Kale Kayihura, uyu munsi Kale Kayihura urebe ukuntu bari abantu ari amabandi, jewe ntabwo natinya no kubivuga ndetse tukwiriye no kugandika twabibabwira. Kale Kayihura ntabwo akiri umukuru wa polisi, banza asigaye ari umuavoka muri Uganda. Ntabwo akiri muri pozisiyo yo wo kuhonyora uburenganzira bwa muntu muri Uganda. Ntabwo ari muri pozisiyo yo kuviola droit z'umuntu z'umuturage kuko nawe n'umuturage. Yes, niba yakoresha imbaraga z'uko ari retired general, ibyo nika itandukanye n'iyi ngiyi arimo. Ninde bashaka gushyiraho? Naranabajije jewe nza no muri ngerageza kuvuga no muri mu mvugo yeruye, ndavuga nese barashaka gushyiraho noneho uwo mu nzu se, bashaka gushyiraho se umututsi. Barambwira bati ntabwo icyo ari cyo cyamyamukuru, cyane nyamukuru nuko harimo ukuboko kwa Jeannette Kagame, uzajyaho wese n'uwo bazaba bashaka wabo ku mpamvu zabo zitari izo bavuga batekereza ko ari umuntu wakorana n'imitwe mpuzamahanga, communauté internationale, ariko ari umuntu ba briefing itandukanye. Ibi haracyari kare cyane. Reka nze yaragiye mu kiruhuko, imyaka yari yararenze ya myaka y'abakozi ba leta, ndetse bamuzanye muri Sena, ariko iyo myaka yarayigejeje. Aha rero ni très important, ni ngombwa cyane ko muhatinda, kuko niba yaragiye muri Sena yararengeje iriya myaka, ntabwo ari uko yaje ari umusore. Bari babizi ko ari mukuru ku buryo kugira ngo amazemo imyaka itatu yonyine, yarasigaje imyaka 2 kugira ngo ave muri uriya mwanya, cyangwa se yarasigaje imyaka 2 kugira ngo manda ya mbere ibirarangiye noneho atangire iyindi. Ntabwo bategereje yuko iyo manda irangira kubera ko hari izindi mpamvu zihari. Kuko imyaka 3 amazemo, urebye nuko yavugaga, ntabwo ari umuntu utari gufata mise en disponibilité akajya akora yenda 3 mu cyumweru, 4 se, ubundi indi minsi akayiruhuka. Ubucuti afitanye na ba Kagame yari kubikora, ariko kubera izindi mpamvu ntabwo ibyo byari option, kwari uko agomba kugenda. Ikindi mwibuke ari hasezera, ibi byo twarabivuzeho nabivuzeho ahangaha, natwe n'ama community yacu ahangaha, ubwo ndavuga mwebwe ba East African Daily Community, twarabiganiriye. Iriya sinyatire yasinye yari electronique, mwarabibonye ko nk'ejo yaje, ntabwo byatinze, yaje gusezera en personne, yarahibereye. Ntabwo bamuhamagaye, ntabwo bamubwiye ngo nabwo ngo nakore kuri Zoom cyangwa kuri video. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwe ntabwo yari mu bitaro aho yasinyira ya nyandiko, ahubwo n'ahantu bamubwiye ati hita egura.
ntabwo ari ibintu byari biteguye igihe kinini cyane. Noneho yeguye ahita yandika, bamubwira nyine no kwandika ntiyari gutegereza ejo, yandika urwandiko rusohoka electronique, mu buryo electronique. Ntabwo nabivuze ko iyo signature ntabwo ari itangaza, gukora electronic signature ni ibintu bibaho, administratively bibaho, ariko umuntu nk'uriya uhari uri i Kigali unateganya no kuza umunsi w'ejo gusezera, ntabwo yagombaga gusinya electronically. Ni ibintu yagomba gukora ari mu biro, agafata imodoka akaza. Ariko kubera ko ari ibintu bamubwiye ko agomba kwegura, n'ubwoba yahise bamubwira ko abikora nyine n'igihe abikorera, kandi niko yabigenje. Hanyuma ikindi mugomba gufata kuri iriya resignation cyangwa kwegura kwa Iyamuremye Augustin, ni uko yabikoze. Kagame ntabwo yari mu gihugu. Kagame yari muri Qatar, aho yarebaga World Cup, yari muri quarter finals za World Cup. Ntabwo rero ibi nabyo byaba ari coincidence ngo iyi aba ariyo iba igihe cyo kwegura. Kagame ari hanze y'igihugu, senateri cyangwa perezida wa sena utarwaye, utari mu bitaro, ngo aze gusanga iyi aricyo gihe kiri appropriate, gikwiriye cyo kugira ngo yegure. Ibi ntabwo bishoboka, ntabwo ari byo. Ni ukuvuga ngo ibi ntabwo bishoboka, ntabwo ari byo, ntabwo bishoboka, ntabwo ari byo. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bakiye, ntabwo bishoboka, ntabwo ari byo. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bari kuganiraho. Yes, ashobora kuba yaramwandikiye uriko mwavuga ati noneho akamusubiza, hamusubirije akaba ari bwo akora iyo resignation. Ntabwo ari uko byari kugenda. Perezida wa sena igihe Kagame adahari, ari hanze y'igihugu, ari we muntu umusimbura, kumva ko aricyo gihe ari bwo ahisemo kurizayininga, kandi Kagame adahari. Ni ukuvuga ngo perezida ntawe uri mu gihugu, uwakamusimbuye umwanya uri vacant, nawe arangije aravuga ati ejo azaza, ejo ku munsi w'ejo niko bavuze ati nzaza kubivuga ko umwanya uri vacant. Mwibuke yuko Kagame agiye kumara hanze y'igihugu ibyumweru birenga 2. Yuko Kagame agiye kumara hanze y'igihugu ibyumweru birenga 2. Ibi ntimubyisuzugure, ndabizi ko aha bimera kuri iyi channel ni nkaho ari nka wa mwana Amina pani iyi channel. Obviously kuri mwebwe The Nation nta kibazo mufite. Ndavuga bariya bamotsi batwumva bakagira ngo ni iby'umwana murizi udakizwa intuzi. Ariko niba ushaka kubiha agaciro, wowe ubwawe utarabitekereje, ubisubiremo wongere ubitekereze. Kagame yagiye muri Qatar, nta gahunda tuzi azamarayo, ntabwo tuzi n'igihe azavirayo. Aravayo ategerejwe muri Amerika, hasigaye mardi bafite inama iyo bita African Summit muri White House. Donc nabwo birashoboka ko azahaza. Ni ukuvuga ngo ashobora kumara nk'ibyumweru 2 byose adakandagiye mu Rwanda. Uwamusimbuye wakabaye ari perezida en exercice mu gihe Kagame yaba afite ikibazo, cyangwa se apana en exercice, mubabarire,
uwakabaye ari perezida niba nabyita l'intérim nicyo nashaka kuvuga, igihe adahari ni uyu nguyu Augustin Iyamuremye. Ni uyu nguyu Augustin Iyamuremye, none nawe baramweguje. Ni ukuvuga ngo habaye skandale cyangwa se habaye ikibazo icyo ari cyo cyose, nta usimbura perezida uhari. Donc uri uwakabaye ari perezida en exercice mu gihe Kagame yaba afite ikibazo, cyangwa se apana en exercice, mubabarire, uwakabaye ari perezida niba nabyita l'intérim nicyo nashaka kuvuga, igihe adahari ni uyu nguyu Augustin Iyamuremye, none nawe baramweguje. Ni ukuvuga ngo habaye skandale cyangwa se habaye ikibazo icyo ari cyo cyose, nta usimbura perezida uhari. Mwibuke ko ibintu byabaye mu gihe Bizimungu yarimo ava bashaka kumweguza, ni nako bakoze ku gihe cya Sebarenzi Joseph Kabuye. Uretse ko Joseph Kabuye we habaye akantu kajya kumera nka confusion na resistance, kubera ko yenda nibaza niba Joseph yabaga ataramenya icyo bashaka gukora, simbizi, ariko cyangwa se yenda hari ibyo ntazi igihe wenda ntakurikiye neza. Icyo nzi gusa ni uko iyi situation yarabaye ubwo beguzaga Bizimungu. Ni naho na Sebarenzi yatangiye kugira ibibazo byinshi, kuko baravuga icyo gihe ntabwo nzi ko twagiraga sena, ndibaza ko uyu barabizi Shifa biri planifiye, bavugaga bati ubwo ahubwo adahari ashobora no kumara igihe kinini, ahubwo bijyanye no kugira ngo habe icyo kintu cyo kuba nta mu perezida, nta muntu mbese uhari constitution wemerewe na constitution ko yafata umwanya wa perezida. Ni aho bipanze byo gushaka gucanganyikisha inzego, ariko reka nkomeze. Icyo gihe niho navugaga ntisinzi, icyo gihe nta sena twagiraga, niba mbyibuka neza. Uwagombaga gusimbura perezida ni umukuru w'inteko nshinga amategeko, ariko none kubera ko vice perezida ntabwo ari muri constitution, ntibyari bihari yuko ari umusimbura wa perezida, kandi ari byo byari bikwiriye. Ariko muri constitution mu gitabo ntabwo byari bihari. Ni ukuvuga ngo bagomba gucreate ikintu cya crisis muri constitution, ari nayo ahangaha mu gihugu bakoze. N'iyi nayo ni constitutional crisis. Nayo ni constitutional crisis bakreye, kuko nta musimbura wa Kagame uhari aramutse afite ikibazo kugeza igihe bazanoma ubundi. Ibyo rero ni plan bakoze ku giti cyabo, ntabwo babikoze batabigendereye, babikoze babizi. Nabyo kandi ushatse wakwibaza kubera iki sena ariyo, ahandi hantu hose umukuru w'inteko nshinga amategeko niwe kenshi uba uri ukomeye kuruta ari kuruta si mukuru wa sena, umukuru w'abarepresentative. Ahandi henshi hafi ya hose uretse mu Rwanda honyine, kubera ko ibyawe yenda babikoze uko bigisha. Rero nibyo mwavugaga bya Jeannette factor. Ibi byose amakuru mfite nagerageje kuyavanga ngitangira. Jeannette ari muri iki kibazo 100%, 100%, 100%. Nababwiye ni uzamusimbura niwe uzababwira imikino bari barimo. Kuba barabyumvikanyeho ni
nta gushidikanya na busa, barabyumvikanyeho, ntabwo ari umuntu ugise bamubwira ngo egura ngo avuge ngo ya no, ni ku nyungu. Ni nabyo mpamvu yavuze ati mvuye muri ibi ariko ndahari, ndi umukozi wa leta nubwo ntafite akazi kari ko mpemberwa ka buri munsi. Hanyuma rero n'ibi bintu bya Kinshasa barimo bantisipa ko hari igihe byazana rwaserera batiteguye. Ibi byose babirimo, ariko kuba hari insécurité muri guverinema, hakaba harimo n'iki kintu cyo kuvuga ngo possibilité zose zirahari. Harimo iyo power struggle hagati y'ababyeyi bombi, niba nabita ababyeyi ubwo ndashaka kuvuga n'ababyeyi ibyo ari byose, ndakumenya ngo ninde waba umukuru, ninde wayobora. Kagame rero ibyiza ni uko bahitamo gucreya constitutional crisis, aho kugira ngo habeho ushobora kuba yenda ari capable yo gutekinga over igihe Kagame yaba ari mu mipira. Kagame rero ibyiza ni uko bahitamo gucreya constitutional crisis, aho kugira ngo habeho ushobora kuba yenda ari capable yo gutekinga over igihe Kagame yaba ari mu mipira. Aho kugira ngo habeho ushobora kuba yenda ari capable yo gutekinga over igihe Kagame yaba ari mu mipira. Ntimuzatangare Kagame avuye muri Amerika akajya kureba semifinals, akavayo akongera akareba finals, akamara icyo gihe cyose ataragera mu Rwanda. Umunsi w'ejo nzabashyiraho ikiganiro cy'amatiku yavugiye i Qatar, nabwo muzifata ku munwa. Ntabwo wabyiyumvisha ko umukuru w'igihugu cyacu cy'u Rwanda ashobora gukora amagambo nk'ariya. Yes, turamumenyereye, ariko biriya birarenze. Muzabyiyumviraho rero amagambo yavuze ku munsi w'ejo. Agatsiko k'i Burundi katsinze agatsiko ka Uganda, kuko niba Nyiramongo ari we uri kuyobora biriya byo guhindura Senate President, none Kabarebe baba bahagaze he? Kabarebe we buriya yahawe agatebe mu buryo bw'ibanga, ariko kubera amanyanga yakoranye na Kagame menshi cyane, amwe tutanazi, bituma nyine badashobora kumujugunya nk'abariya ba Karenzi Karake n'abandi. Niyo mpamvu ari hariya hafi, ubona asigaye yaririwe. Use uko avuga ngo ni umujyanama w'umukuru w'igihugu, hari inama n'imwe uretse biriya bintu byo mu rubyiruko, yenda iyo bamuvuga ko ari umukada wa FPR, yewe mbona ariko kaza kwiriye bakamira umukadiri w'urubyiruko muri FPR. Biriya bya Jeannette nibyo yatangiye kugaragara, imbaraga zitangiye, niho batangiye noneho bras de fer ziratangiye, zirimo zirakora ku buryo bugaragara. Ikibazo cya Mako kandi ari ikintu navuze ko ndi bugarukeho. Yavuze ati ariko ejo hazaza hari message yawe ntasomye, wavuze ko ngo Jeannette se agiye guhirika umugabo we.
niba ari ukumuhirika babyumvikanyeho, niba ari ibindi, ariko bigaragara influence ye muri guverinoma no mu basirikare imaze kuba nini cyane cyane no mu basirikare imaze kuba nini cyane ariko cyane, ndetse nari navuze ko nzabigarukaho kwerekana uburyo Jeannette yasigaye arasa naho ari muri driving seat, Kagame we ari nk'umuntu ureberera ibyo bintu gusa, ariko kubera Jeannette yasigaye arasa naho ari muri driving seat, Kagame we ari nk'umuntu ureberera ibyo bintu gusa, ariko kubera ko byabaye bimucika bibona. Murabyibuka ko, cyangwa se munamwe murabizi ko abantu bitwa ko bavuye Uganda uyu munsi nabo basigaye ari ba second class citizen, kandi byaje babibona bamwe kugeza ubwo bagezeho n'abahari nabo basigara ari ba endangered species, nako umugani nkuko bajya bivuga. So nabo barimo baracika, basigaye bameze nka za ntare basigaye bari umuti. Bwana impamvu imyanzuro yose ifatwa perezida atayisinya. Ibi bintu ni ikibazo cyiza cyane, impamvu nashaka kukivuga nyuma y'ibindi. Nuko ndabona ariko Javan uravuze ngo amakuru ya Fakonde n'umuhungu wa Ibrahim Kagame gusimburwa na Jeannette, ashobora kuba atazasimburwa na Jeannette nko kumusimbura, ariko Jeannette akaba afite ijambo rikomeye mu kumusimbura. Reka rero ngaruke kuri iriya message ya Mako. Kandi kuva nkiri n'i Kigali mu Rwanda, Kagame sinyatire ye nayibonye muri correspondance hagati ye n'abo yandikiye, yaba ari ministre, yaba ari inde, kandi nabwo sinigeze mbona urwandiko rwa page yose Kagame yanditse Mose bakandikaho Paul Kagame agasinya, keretse koko nk'izi electronic signatures, ariko ubundi biba ari nka raporo bamwohereje yandika akandikaho amagambo abiri ati mubikemure mutya, ari nka raporo bamwohereje yandika akandikaho amagambo abiri ati mubikemure mutya, cyangwa se ngusabye ko bikurikirana, cyangwa se kanaka ibi n'ibi, yenda ugasanga yabihaye yabidistribuye kugira ngo abantu bagire icyo babivugaho. Ariko signature zo kuvuga ngo ibyemezo by'inama y'abaminisitiri, ahubwo ubu bisigaye byandikwa bivugwa na premier ministre, mbere byandikwaga na ministre wa communication muri presidence cyangwa se muri primature. Bisigaye byandikwa bivugwa na premier ministre, mbere byandikwaga na ministre wa communication muri presidence cyangwa se muri primature. Mbere byandikwaga na ministre wa communication muri presidence cyangwa se muri primature. Byandikwaga na ministre wa communication muri presidence cyangwa se muri primature. Abo nibo nzi bagombaga kujya bavuga gukora communication y'ibintu byose by'ibyemezo by'abaminisitiri. Aho gukora communication y'ibintu byose by'ibyemezo by'abaminisitiri. Aho
Ines Mpambara asa naho bagiranye ibibazo, uriya minisitiri wa mbere avuyeho, nibwo natangiye kubona, kuko mwibuke ko Ines bamukuyeho ariko bagasa nkaho batamutumira, ariko poste ye itavuyeho completement. Nibwo nanjye na observiye ko amasignature atangiye kujya kwa premier ministre, ariko ibintu poste ye itavuyeho completement. Nibwo nanjye na observiye ko amasignature atangiye kujya kwa premier ministre, ariko ibintu bijyanye naho n'ibintu byose bya ni inzego z'ubuyobozi, inama y'abaminisitire, ibyemezo byabaye communiqué, mbere jewe nibyo nabonye nta uzambwira uti ubwo ndashaka kuvuga kuri Mako, kandi umbwira uti reba aho Kagame kera yasinyaga none uyu munsi nta gisinya. Uti reba aho Kagame kera yasinyaga none uyu munsi nta gisinya. Ntabwo abisinya kubera ko atigeze abisinya ibyo mperuka kuva na kera ariko ko ntabwo ari uwa mbere wimbajije cyangwa ubibajije. Nuko nzi ko Kagame ntamuzi asinya kuri communiqué nubwo zaba arizo muri perezidansi, nta na hamwe. No guhindura ubutegetsi nabwo guhindura nako abategetsi bamwe na bamwe ntaho nzi n'amatangazo yasohokaga muri perezidansi, ariko we kubwe yanditse signature akavuga ati murebe, ukambwira uti dore ahangaha Kagame niwe wakoraga ibi, niwe wavugaga ibi none asigaye bikorwa na Ngirehehe, niba ari Ngirehehe Nsinyehehe. Ibyo ntabwo byigeze bibaho. Niyo mpamvu rero biriya ntavuga ko hari ibintu navuga ko biri ubwabyo byaba ari strange, ntabwo biri strange, keretse ariko mbere byari bimeze nyuma bigahinduka, ariko ntabwo ariyo ntabwo ariko ntabwo byabanje no ngo bihinduke. Na mbere jewe ngikorana na leta, mugikora muri leta, nta na hamwe kandi inzandiko yenda ibintu communication za Kagame narazibonaga, ariko ntabwo nigeze mbona ipaje cyangwa ngo mbone ngo ahantu Kagame yavuze ngo bateguye ibi warangira bisinyekeye senda bigiye hanze muri iriya ma communication n'abandi, nabyo aba ari ibintu bitari ibintu bisaba by'akazi ka buri munsi nkuko nk'imirimo y'umukuru w'igihugu ya buri munsi. Nizera ntashidikanya ko rero biriya byo by'ubwabyo biramutse biri strange ntabwo byaba twavuga ngo birahingwa, hari icyahindutse byatuma noneho tubibona mu buryo butandukanye, kubera ko na mbere hose ntitwiye tubibona otherwise, ntabwo twiye tubibona mu bundi buryo. Ubiramutse ubigere tukavuga ati kera dore uko byagendaga aho ngaho nayamanika, tukavuga ati kera dore uko byagendaga aho ngaho nayamanika. Urumva dore menyereye kuzajya mvuga ko nzagura nyine nawe nazagura. Hanyuma